Mashami Vincent yaramaze iminsi atitwara neza. Mashami rero, Iberi yari afite amasezerano amugeza mu kwezi kwa munani uyu mwaka. Ejo abantu batunguwe no kubona Kuko nibwo yari yongerewe amasezerano nyuma yo gutwara igikombe cy'Amahoro, nibwo bahise bamwongerera amasezerano y'umwaka umwe. Ejo abantu batunguwe no kubona akoresha imyitozo saa 4 za mu gitondo kuri Kigali Pele. Na staff technique ye yose yari ihari. Ye yose. Ba Bisengimana Justin bari bahari, ba Idrissa bari bahari. Bashuti banjye bitwa ba Rubona. Jabiri bari bahari. Ngo nibo bavugaga kumusimbura Rubona. Urabona byari byavuzwe cyane ngo n'ibiganiro byarabayeho rwose, abantu banavuga bati ni ibintu byarangiye. Gusa abantu nyine bari banatunguwe, bavuga ko se noneho umuntu ubwo nava kuri Mashami arajya kuri Rubona? Abantu bavuga ati Rubona se buriya ni umutoza ukomeye cyane kurusha Amashami? Ese Polisi ibi byayo ni ibihe? Ariko birashoboka ko umuntu ushobora kuba yarirukanye Mashami yaba yarabikoze, akabikora mu buryo bwa administration isanzwe. Ruvuyanga, hari ukuntu ushyirwa mu mwanya ukanabwirwa ko mu nshingano zawe harimo gufata ibyemezo runaka, kandi ukaba nyine unafite na facts za backinga icyo cyemezo. Ariko mu by'ukuri ntabwo ariko buri gihe mu makipe nk'aya y'inzego, by'umwihariko z'umutekano, bigenda. Oya, usanga hari n'igihe bisaba guconsulta izindi nzego kugira ngo bihurizweho nyine, abantu babibone koko ko bikwiye. Rero niba mubyibuka, n'ubundi umuyobozi mukuru wa Polisi y'u Rwanda niwe wari wasabye ko bongera Amashami amasezerano. Ni mu gihe yari yabahaye igikombe cy'Amahoro, yari yabahaye n'icy'ubutwari, yari yaratwaye n'icya EAPCCO Games, imikino y'igipolisi yabereye mu Rwanda, ibikombe bitatu amaze gutwara muri Polisi. Babirebye baravuga bati rero turamwongerera amasezerano. Nyuma rero yo kumukuraho rwose aranabiconfirma, SG yari yabiconfirmye. Harya afite iriya rank CIP. uriya mu mama? CIP Umutoni Claudette. Birangira bavuze bati uramenye, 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 CIP, bireke ibyo bintu, bireke ibyo. Yarabiconfirmye. Yabitangarije radiyo ya B&B rwose. Kabisa njyewe mbyiyumvira ndavuga nti ubwo byarangiye finally. Birangira Amashami bavuze bati turamenye, Amashami arahari. Amashami rero ubwo nakomeza akora akazi neza, tuzareba Igihari uko azitwara. Kugira ngo tunayivaho iyi nkuru, Mashami amasezerano nyine mu kwa munani bwo yagomba kurangira. Polisi yabonye itamuhamare uramurengera amafaranga, ndavuga ati amezi 8 si urugo, si ibintu bya hatari, reka akomeze ayarangize, nta kindi cyamugaruye. Mashami ko yavuga ati ngewe mumpe ibyanjye byose, mumpe n'imperekeza. Polisi yareba amafaranga ikabona birakomeye. Ikabona birakomeye. Afite amafaranga ni menshi kandi turi mu kwezi kwa mbere, amasezerano y'umugabo azanyura mu kwa munani. Kandi n'ubundi shampiyona ntayo twatwara, kuko n'ubundi biragaragara ko amanota amaze gusigwa na Rayon na APR, kuvuga ngo bayakuramo muri retour gusa biragoye. No kuzana umutoza mushya nawe ugomba kuba areba uburyo amenyereye ekipe, watanze amafaranga menshi kuri Mashami wagiye, n'uwo mutoza mushya nawe uri kumuhemba. Aya. Kandi noneho ukareba ugasanga n'ubundi icyizere cyo kuvuga ngo uratwara shampiyona nacyo cyamaze gusa n'ikiyoyoka, ukavuga uti rero reka tumureke asoze aya masezerano ye, azigendere neza, no dutangirane saison nshya Tujya no ku n'umutoza bandi mushya. Knockout n'ubundi bakoze neza, n'ubundi zigiye kuza. Bagiye gukina igikombe cya Heroes Cup cy'ubutwari, icy'ubushize yaragitwaye. Biteganyijwe ko gishobora kuba hagati y'itariki 28 n'itariki ya mbere y'ukwezi kwa kabiri, mu gihe tutajya muri CAN. Icyo kirahari, Mashami niho muri kagikina. Cyane. Icy'Amahoro aracyakirimo. So, Hasi ubundi uwo wenda kuza nawe arenda gusova iki? Ushobora kuzikubita. Uwo baza nawe arasova iki? Kuko Si ibyo. shampiyona kuri bo yararangiye, isa Cyane. n'yarangiye. Yego, hanyuma rero twihute cyane. Hari umuntu ucegeze ngo urubona ngo yigeze gukora interview ebyiri muri Rayon Sport, Jean Fidele ashaka kumusimbuza ngo Yemeni Zerifa. Uramenye, uramenye, twigendere. Hanyuma rero mbonye ibaruwa ingezeho none ahangaha, yanditswe ku itariki 10 z'ukwezi kwa mbere, ya Hakimu Kiwanuka, yandikiriye bita Sports Villa Club. Ibaruwa ya message of appreciation. Arimo Message yo arashimira kubashimira. ikipe ya Villa. Ntabwo nayinyuramo, ariko nyine ni ikipe ya Villa yandikiraga nyine yishimira kubera yuko atandukanye nayo, agiye kuza mu Rwanda. Abasore bagiye kuza mu Rwanda barimo kwitegura phase retour. Gusa Paul Pete, umutoza w'ikipe y'igihugu ya Uganda, nabonye yarabasibye kuri lisiti azifashisha muri CAN. Twarabisobanuye hano, ntabwo bakina CAN baramaze gukora transfer mu Rwanda. Hari abavugaga ngo igishoboka ngo ni uko ngo baba batari kuri fedo match, ngo icyo gihe ngo iyo utarakinira ekipe match n'imwe, ngo birashoboka yuko ngo wakina CHAN. Sha, naravuze ni simbizi, ariko njye icyo nzi cyo muri system, muri transfer, kuko ari ibintu biri international, izi za TMS ni ibintu CAF nyine yapuruva, kuvuga ngo umuntu yavuye Uganda aza mu Rwanda. Navuye se kuba atarakina byaba kandi transfer yarabaye ikarangira, ubwo se si umukinnyi wa APR? None se ubu naravugaga ntubu hahise haba nk'impamvu ajya muri ekipe nationale ya Uganda akavunikirayo, agarutse ubundi ya APR siyo yaba wenda ntiyaba ari kwivuriza mu Rwanda n'ubundi nk'umukinnyi wa APR? Numvaga bitumvikana ukuntu. So, abantu barabivuga numva. Bari muri Uganda, yaba Kiwanuka ndetse na Denis uyu nguyu, bari muri Uganda, bagiyeyo gusa nkaho bafata utwanyuma banasezera kugira ngo bagaruke baze gutangira imyitozo. Hanyuma ku munsi w'ejo twavuga Paul Put ahubwo nabonye yemeje ko Uganda izakinana na Niger mu Rwanda. Bazakina match ya 18. gicuti ku itariki 18 z'ukwezi kwa mbere. Umukino wa gicuti. Bazakina mu Rwanda na Niger, yamaze kubyemeza. Biranashoboka cyane ko na Congo nayo bakinira mu Rwanda, ngo baracyatekereza ko na Congo baracyayikuyandikira bayibasaba nuko bakinira match mu Rwanda. Ubwo zaba ari match ebyiri. Congo Abagande. Kinshasa se? Hmm? Congo Kinshasa. Yego, RDC. Ariya Congo Kinshasa. Si yitwa Congo se? Ariya yabyanga. Harya yanga. Ariya yabyanga. Ngo ni ibyanga nyine. Kadutegereze. Paul Put Zabyange. ntabwo zabyishimira, ariko Nigeria izaba iri mu Rwanda na Uganda Cranes. Kongo ikomeza ibintu cyane, wabona yanze gukina ngo sinakina match i Kigali, ushobora kubyanga rwose. Congo ntabwo- Turindire izabyange. Gusa nuko bimeze, barimo bashaka ibibuga biri neutre nyine kugira ngo bakine imikino y'igicuti bitegura cane. Anyways, ni imyiteguro kuri bo. Ubwo bivuga ko abakinnyi nyine bari muri APR, ni confirmation, niba baravuye kuri liste ya CHAN, ubwo nyine nuko bamaze gukora transfer. Niba hari n'ibaruwa déjà APR yanaberekanye, ubwo tubategereje muri retour. Ubwo batangira ubwo bakina Heroes Cup ishobora kuba hagati y'itariki 28 n'itariki ya 1 nk'uko nabivuze, izakinwa n'amakipe arimo APR, Rayon Sport, AS Kigali ndetse na Polisi. Ubwo ni mu gihe tuzajya muri CHAN mu mpera z'uku kwezi, twaba dufite ama match hano mu Rwanda. Aha. Muri Rayon Sport hari iki? Sharif Bayo ntago araza? Mbere yo kujya mu Rwanda, Rayon Sport nagerageje Mu Rwanda cyangwa muri Rayon gukurikira Sport? Mbere yo kujya, sorry, ku Mavubi, ku mutoza muri Rayon Sport, Rayon bari gushaka icya mbere umushahara w'ukwezi kwa 12 w'abakinnyi, kubera ko babahaye ikiruhuko, abakinnyi baragaruka mu myitozo ku wa kane iberi. So ku wa kane rero nibagaruka baraza kubaza bati tugeze ku itariki hafi cumi na zingahe? Bazaba bageze ku itariki ngira ngo 17, 6 gutyo, 16. Kwa kangahe? Kwa kane. Kwa kane. Nibwo azagaruka mu myitozo, tuzaba tugeze 16. 16 nibyo. Z'ukwa mbere, 16 z'ukwa mbere, utarahemba abantu ukwezi kwa 12, ubwo urumva bazatangira kubibazabaza. Aho baravuga bati dushake umushahara, abakinnyi bagaruke tubahembe. Icyo ni icya mbere. Icya kabiri, Rayon Sport ngo abakinnyi batatu izasinyisha ngo bamaze kumvikana nabo, igisigaye ngo ni uguhamagara itangazamakuru bagafotora, bagatangaza, bakamurika abakinnyi. Vuba aha ngaha ngo mu cyumweru gitaha iratangira kugenda itangaza umwe kuri umwe. Rugangura byita ngo ni kibayi namba, umwe kuri umwe, umwe nyuma y'undi, kandi ngo ni imyanya itatu izwi: gatandatu, karindwi n'icyenda, umu récupérateur, umu winger n'umwataka. Ngo bamaze kumvikana nabo, ngo ni ikibazo cy'igihe bagatangazwa. Icyo ni icya kabiri. Icya gatatu kuri Rayon Sport, kuko nta makuru menshi ahari, nshuhuje Muvunyi na Tadeyo, mbaza ku maboko. Umutoza Spittler bimeze gute? Spittler, ibiganiro byarabaye kandi byagenze neza cyane. Bemeranyije ku masezerano yo gutoza Amavubi umwaka umwe, bemeranyije ku mushahara, bemeranyije ku ma bonus ajyana na aho azaba, kuba ariho u Rwanda ruyakodesha, kumuha imodoka, carburant, kumwishyurira ama abonnement, kureberaho imipira n'ibindi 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 n'ibindi. Ikintu cyonyine basigaje kuganiraho ni ikintu kijyanye n'ibiruhuko bye. Federasiyo imubwira ngo dukeneye kuba mu Rwanda, ukaba hafi ya ekipe cyane, ariko aravuga ati ndakuze, nkeneye ibiruhuko bikomeye na madamu wanjye, igenda afite akazi, nkazajya nizira mu Budage, mukanyishyura tike y'indege na madamu wanjye tukaruhuka. Ati kuko njyewe ubundi nakabaye ndi muri retirement, ni nko kuza kubafasha by'umwaka umwe wa nyuma nsoza. Rero bari bakiri mu biganiro, ariko ngo détails burya umutoza w'Amavubi agoraniraho cyane ni utwo dutoya. Ibi bikomeye ngo by'amafaranga n'igihe ngo cy'umwaka cyangwa 2, ibyo ngo si byo atindaho. Icyo atindaho ni izo détails ntoya. Baracyari mu biganiro, ariko ngo biri positif, biri mu nzira nziza. Very soon dushobora kubona umutoza w'Amavubi atangazwa cyane. Ariko nyine ngo inkuru itegerejwe ruvuga ngo igomba guhita ikonfirima ibintu byose ni ukureba ko twemererwa gukina CHAN, bagahita babirangiza vuba na bwangu. Ubwo tutabyemererwa, ko match zindi zizaza mu kwa gatatu za équipe nationale, icyo gihe ngo haba hakirimo umwanya wo kuzamuha amasezerano. Nuko dushoje.